atandukanye cy'amakuru hirya no hino ariko tugiye kugarukana n'abatumirwa n'ubu niho twababwiye tugiye kugarukana n'abatumirwa baturutse muri Avega mwese murayize ugoraza kugenda bayisobanura n'abatayisobanukiye muraza kwisobanukirwa reka no tukubwire ko abatumirwa bahageze n'aba mama beza babiri reka tubakire muri studio za BTN TV mwaramutse mwaramutse neza ndari bumuso bwanje waramutse mwaramutse amazina ninde nitwikirine mama Rina Dine Mujyana makwisa na mitima. Mwaramutse namwe muraho. Mwaramutse. Amazina namwe? Nitwa Mukandutse Patrice. Mujyana makwisa na mitima muri Avega nawe ni muri Avega. Ngo mwese ni muri Avega. Aha. Twabakire rero ikaze muri studio za BTN TV. Iyo mugeze aho tuye kuganira mu gihe kuganira n'isi yose bisi yose irabaruzi isi yose mugiye kwibwira ibyabazanya ngaha. Turatangira kuri umuntu uri buryo bwanjye ubundi Avega iyo umvisha Avega umva iki Murakoze cyane Avega ni umuryango w'abakazi ba Jenoside wavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu yego utangizwa n'abamama bishyize hamwe kubera uburyo ikibazo Jenoside yabaye mu Rwanda yari isize cy'ihungabana abantu bagiye bihunze ubona nta cyizere cyazaza hanyuma abantu bake bagira gahunda yo guhura bahangane n'icyo kibazo cy'ihungabana yego uko ni ko umuryango watangiye babonye rero ko bishoboka bikwira no mu gihugu cyose ubu Afurika mu gihugu cyose muri buri karere kugeza ku rwego rw'umudugudu burya ku rwego rw'umudugudu hari umuntu uhagarariye Avega hari umunyamuryango wa Avega ariko inzego zubatse kugeza ku rwego rw'umurenge rero tugiye kuganira n'ubundi hari ibyo mwaduteguriye turaganira kuki mwaduteguriye iki kugira ngo abadukurikiye baze kuryoherwa n'ikiganiro nabo bireba bize ku baze kuba bari hafi ya televiziyo kugira ngo tuze kumenya ibyo tugiye kuganiraho ugezaho ngaho mubafasha icyo bagenerwa bikorwa mwebwe harimo ibintu byinshi bitandukanye ariko cyane cyane twaje mu isi tujyanye tushaka kugera ku kijyanye n'ubuzima mu byo rero ku bufatanye na SAF habamo kwita mu buzima bwo mu mutwe akaba ari nacyo cyatuzanye hano kugira ngo buri muntu wese amenye ikijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe cyane ko ari uburenganzira bwe Patrice kuki mwahisemo insanganyamatsiko y'ubuzima bwo mu mutwe nk'iki gihe turimo yego murakoze murazamurirwa cyane ariko yego murakoze cyane twahisemo iyi nsanganyamatsiko ni insanganyamatsiko iri ku rwego rw'isi yo kwita ku buzima bwo mu mutwe yego uburenganzira bwa buri wese niyo mpamvu natwe ntago twagiye hirya y'umurongo igihugu cyacu cyangwa isi muri rusange igenderaho muri Avega hari ababyeyi bacitse ku icumu rya jenoside ariko n'ubundi mukurikirana ese imibare y'ihungabana ry'ubuzima bwo mu mutwe yaba yifashe gute mu bo mureberera muraza kumbabarira ku kijyanye n'imibare ariko barahari nyine tureberera birumvikana uko mubizi ikibazo cy'ihungabana ni umuntu arahungabana agafashwa akanakira akajya mu buzima busanzwe yego ariko bitewe n'imiterere y'isi turimo y'ubuzima duhura nabwo umuntu ashobora gusubira inyuma niyo mpamvu abo bantu n'ubundi tuba tukibafite tugakomeza tukabaherekeza mubaherekeza gute ukurikiye BTN TV mubaherekeza gute mu rugendo mbega mubafata mute mugenda gute yego
umuryango avega ukuntu dufasha abantu bagize ikibazo cy'ihungabana tubafasha mu buryo butandukanye tubafashiriza hari uburyo dufasha umuntu ku giti cye bitewe n'ikibazo afite hari uburyo tubafashiriza mu matsinda bitewe n'ahantu abantu benshi twabonye bafite icyo kibazo ariko noneho ubu tunabafasha cyane ku bijyanye ku murongo wa telefone kuvuga ngo avega umurongo wa telefone tushyirwa 7944 ni ukuvuga ngo umuntu wese ugize ikibazo ubu ntago bikiri ngombwa ko aza ngo anyegere ku mahitamo we yaza abifitiye umwanya n'ubushobozi ariko ashobora no guhamagara ku murongo wa telefone uwo tumaze kuvuga akabona ubufasha agahabwa ubufasha mu gihugu hose ngaruka no kuri icyo ngicyo ntago uwo murongo ntago dufasha abanyamuryango bavega gusa kuko n'ubu ngubu n'uwahamagara yumvise iki kiganiro yahabwa ubufasha tukamufasha cyangwa se tukamuhuza n'inzego zindi zimwegereye zimufasha ku kibazo yagize cy'ubuzima bwo mu mutwe turi ku nsanganyamatsiko burya iyo wagize imana ugahora n'abantu burya umunyamakuru ukena cyangwa umunyamakuru wibura mu ishora mu bintu bibi aba ari ukuyarizwa bazanapfa gutyo kuko twe dutumira abantu batandukanye inzego zitandukanye za leta dutumira abacuruzi dutumira iyo udakize uri umunyamakuru burya ubuzapfa udakize burya uvuga ngo umunyamakuru aragenda umunyamakuru arumva umunyamakuru agenda kubita itoroshi hirya no hino hari aho dusura nko mu majyepfo za butare je kuruwa ahari abakecuru bafite amazi agiye kuzabagwaho nabibonaga kuri televiziyo y'igihugu hari ejo bundi mu makuru ese bo mubafasha iki kuko nabyo bishobora gutuma kumwongerera uburwayi bwo mu mutwe bitewe n'ibyo atekereza ati yunza kugira abantu banjye simameze gutya yunza baramubafasha iki ese hari ubuvugizi mu bakorera mu nshingano z'umuryango avega harimo n'ubuvugizi dufatanya n'abafatanyabikorwa batandukanye ariko umufatanyabikorwa mukuru wacu wa mbere n'iminu bumwe yego murabizi ko hariho icyitwa farije cyaje guhinduka cyaje kujya muri minu bumwe hariho gahunda yo kubakira abarokotse jenoside batishoboye ndetse no gusanira abantu bafite ibyo bibazo ntago rero gahunda yahagaze n'ubundi ikibazo kigiye kigaragara ku nzu zigiye kugwa ku bantu n'ubundi dukora ubwo buvugizi kandi burya bunahera na harya hasi muri wa murenge mu kagari arimo hanyuma mu murenge bikazamuka bikagera mu karere abo bose ni abavugizi kuko uwacitse ku icumu ni umunyarwanda nk'undi wese ikibazo agize ubuyobozi bumwegereye bugomba kumwitaho bitavuze ko uwo tubonye ko wenda ataramenyekana natwe dushobora kugira uruhare rwo kumenyekanisha amakuru ye akaba yafashwa nazamuye ibibazo ariko mwebwe hari ibyo mwateguye tugiye kuganira ku byerekeye ikintu ubundi bwo kugira twinjire mu kiganiro nyirizina tuze kumenya turi kumwe n'abandi tugiye kuganira kuki buri muntu umuntu tumwe buri muntu umuntu tumwe kumenya icyo ubuzima bwo mu mutwe ari cyo ikindi turashaka kubagaragariza ese ni ryari umuntu amenya yuko yagize imihindagurikire y'imitekerereze yego numva yuko nibyo twumva twateguye ikindi ni ukubabwira aho bashobora gusanga ubwo buvuzi hariho igihe umuntu aba mu buzima ntanabimenye buriya iyo umuntu yitemye amaraso arasa akaba yakwihuta akajya kwivuza kwa muganga bakamupfuka ariko ubuzima bwo mu mutwe hari igihe umuntu abana nabwo akagira ikibazo ariko ntabe yabimenya kuko ntabwo ari ikintu kiboneshwa amaso rero twaje hano tugira ngo tumenyeshe abanyarwanda bose ese ni gute umuntu akwiye kwiyitaho ku kijyanye n'ubuzima bwe bwo mu mutwe yego murakoze cyane nk'uko mugenzi wanjye amaze kubivuga bigenda bigaragara ko ikibazo cy'uburwayi cy'ubuzima bwo mu mutwe tuvuga kigenda gifata indi ntera ariko ugasanga abantu bagana serivisi zita ku buzima bwo mu mutwe ni bake
ibyo rero tukategereza ko cyangwa tukabibonera ko wenda abantu benshi bataramenya ngo ese umuntu ufite ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe ninde afite ibihe bimenyetso ese yashobora kuvurwa agakira yego ese birashoboka yagera hehe yabonera ubufasha kuko turi gukangura buri muntu wese umuntu yivuza marari yuko ararana umuriro uba ari kumwe akarara adasinzira yashaka ikigabanya umuriro turashaka gukangurira abantu ko n'ubuzima bwo mu mutwe nako ugomba kwitabwaho ku buryo ugaragaje ibimenyetso runaka akwiye kugirwa inama akagera kwa muganga agafashwa akaza atararenga inkombe yego ese umuntu warwaye mu mutwe ubundi ibimenyetso bigaragara inyuma ni ibihe uko wenda umwe ashobora kubigaragaza si kimwe n'uko ndabigaragaza ariko hari ibimenyetso abantu bahuriraho bitewe nabwo n'indwara yafashe mu mitekerereze ye ngira ngo hari baho indwara zitandukanye agahinda gakabije habaho ihungabana habaho uburwayi hamwe umuntu yumva yibereye mu isi ye ya wenyine habamo urwaye hamwe umuntu aba afite amarangamutima ari ku kigero cyo hejuru izo ni zimwe mu ndwara zishobora kugaragara ko umuntu yononekaye imitekerereze ye rero ibimenyetso biba bitandukanye ariko haba hari iby'ibanze umuntu ashobora kwiyumvaho akaba yavuga ati ibyo byose ntibimeze neza akaba ashobora no kwegera inzobere mu bavuzi bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe bimwe mu bimenyetso rero wenda dufashe nk'urugero ku gahinda gakabije cyane ko ni nako turi kubona cyane mu gihugu cyacu habaho kudasinzira yego habaho kwigunga habaho kumva utikunze kutakigira nk'imbaraga niba wabyukaga ukajya ku kazi ukabyuka kare ariko ukumva ufite ubunebwe mu buryo budasanzwe birashoboka ko umuntu ashobora kudasinzira ariko ibiba ari ibintu bihoraho bifata igihe kirekire kugira ngo wenda tuvuge ko umuntu yageza ku gahinda gakabije hari iminsi iyo atugannye tumubwira tumubaze se umaze igihe kingana iki udasinzira neza yavuga ati hagati y'iminsi 10 na 14 iyo ni sinye ibirimo iracana agatara uburyo umuntu aba akwiriye gukurikirana kugira ngo na mugenzi wanjye Patricia arakomerezaho ariko ibyo ni bimwe mu bimenyetso by'ibanze abantu benshi bahuriraho bakaba twavuga tuti hari ikibazo cy'imitekerereze ye cyangwa se ubuzima bwe bwo mu mutwe bwatangiye kubatake cyangwa bwatangiye kononekara Patricia atarakomeza ariko ndacyakubaza gato nabaraza gukomerezaho abantu bageze mu myaka 40, 45 burya bakunda no kudasinzira kandi abo bantu nibo dufite abo ngabo nibo avega ifite abenshi abo ngabo ese mwe mubwirwa n'iki ko atari za bukuru ziri gutuma adasinzira aho ngaho niyo mpamvu twaje hano kugira ngo tubibakangurire hari igihe wabanga n'ibitewe n'iyo myaka aba yaragiye muri bya bitekerezo akareba navuye aha nageze aha noneho bikamuvuna mu bwonko bwe no mu mitekerereze akaba ari byo bitera cya kibazo cyo kudasinzira ariko urumva harimo wa muhangayiko harimo kwa kwiheba wenda bitewe n'ibihe yaciyemo niyo mpamvu rero tuba tubakangurira ubuzima uri gucamo cyangwa ubwo waciyemo basha kwegera umuntu basha kwegera umujyanama ku isanamutima ese umubwire merewe nta akahise kandi cyangwa ejo hanyi hahise naciye muri ibi burya iyo ubashe kubimuganiriza ni hahandi ugenda na bya bitoto ukabibona yego Patrice mukomerezeho nanu murakoze cyane nkuko Nadine amaze kubivuga rubaje uti iyo myaka ko habaho kudasinzira harya buriya mu myaka 45 umuntu aba yatangiye kubura ibitotsi 50 burya batangiye kubura ibitotsi agataho ngaho batangiye kwibura niba mu gihe abazamu benshi ari abasaza aho ngaho icyo nashaka kuvuga umuntu udasinzira buriya ntago areka gusinzira kuko
hari ikintu kiba kimwokibye eh muri cya kiganiro mugirana ese mwako kudasinzira ubutekereza iki nibiki niki kintu kikuzamo kigatuma buri bitotsi ni hahandi nyine iyo mubashije kuganira wenda kubwira ati hari udasinzira kuko yasinziriye abona ibimutera ubwoba hari wa munaniro ukabije kandi mu byukuri ntacyo yakoze aricyo cyakimenyetso tubona cya bwa burwayi bwo mu mutwe agashaka gusinzira bikanga yewe nuretse no kudasinzira hari nusinzira noneho bikabije cyane akaba ari wa wundi buri gihora asinzira kandi bona nta mpamvu mu byukuri ibigaragaza rero nta kundi wabimenya keretse iyo mwageranye ikiganiro yego bya bintu ni hatari kuko tubaza kugenda tuyebera bimwe wa mugani muri sinye wabuze ngo agatara kaba gatangiye kwaka iyo adasinzira ese iyo asinzira cyane noneho umufasha iki bigenda gute mu mugirizi y'inama zo kuko ibimenyetso ni byinshi byo ariko ni inama mutanga inama mutanga nizi inama zirahari nyinshi kugira ngo bimwe yani no gusinzira akaba bitatse uko twabikoze cyangwa noneho agasinzira cyane ugasanga umuntu amaze hafi amasaha 13 asinziriye cyangwa se adafite za mbaraga yumva afitemo kuneke aho ngaho rero niho tubwira umuntu tuti niba wumva ikimenyetso nk'icyo kidasanzwe tugane rero iyo umuntu abashije kutugana niko tumufasha tukamubwira Da, twumva uyu muntu nimba ari cyo ashaka ko baza ariko bahamaga inshuro nyinshi turaza kumwitaba nyuma yaho bo hari ibyo tugenda tubona hirya hanze aha ngaha bitandukanye hari wenda kuvuga ngo yibonye ibyo bimenyetso hari n'abashobora kumubona ariko n'ubundi kuko ushobora kurwara ntumenye ko urwaye hari abashobora kumubona bakabona ko agatara katangiye kwaka abamubonye bo murabasaba iki nakoze cyane umuvuze neza umuntu ashobora kwibonaho impinduka mu mitekerereze mu migendere mu mivugire nawe akabibona ko yahindutse ubu ngubu niwe wa wundi ushobora kumva ikiganiro nko kuri BTN akavuga atari ko burya bavuze gutya ko cyangwa akabyumva no ku yandi maradiyo n'ubutumwa uzunguruka ahantu hose akaba yatera intambwe akavuga ati reka mpamagare iyi nimero bashyizeho itishyuzwa reka se ngane muganga kuko dufite amahirwe cyane minisante yubatse urwego rufasha rutanga ubufasha ku buzima bwo mu mutwe kugera kuri centre de sante kandi niho wa muturage ari abarizwa ni ukuvuga ngo hari umuntu ushinzwe by'umwihariko ubuzima bwo mu mutwe kuri centre de sante ku bitaro nuko tunashishikariza abantu ko kugana izo serivisi kuko zirahari kandi zirabegereye rero niho hahandi umuntu nawe ashobora kubyiyumva hagatera intambwe ariko uwo babana nawe ashobora kubimubonaho kandi wa wundi atabizi niba ubona wabanaga n'umuntu ukabona ntagishaka ntagishimishijwe no gukora ntasinzira arigunga ntashaka kubana n'abandi arumva kubaho wenyine ari byo bimubereye ntakishishikajwe n'isuku kandi yayigiraga ibyo ni ibimenyetso mpuruza bishobora gutuma umuntu muri kumwe umutabariza ukavuga uti uyu muntu hari icyahindutse kuri we akaba yagisha inama bakajyana wa muntu bakamuhuza n'uwabasha kumufasha si n'uwo babana mu rugo gusa no muri sosiyete naho ashobora uwagize amahirwe yo kumenya amakuru ibimenyetso ashobora kumuhuza n'inzego zishobora kumufasha hari ibyo muvuze by'imihindagurikire y'ubuzima hari igihe wabonaga mubana n'umuntu mubanye neza ariko akaba ari igihe wa mugani ubona yajunjamye cyangwa ubona ari kuvuga amagambo wenda ari kubona abantu mubabahimukiye nabo akaba yavuga amagambo mabi bitewe na ya mihindukire atari ko yarateye musaba icyo abantu bavuga amagambo nk'ayo ngayo wenda kuko ashobora kubimbwira bitewe n'uburwayi ariko njye sinumve ko ari uburwayi nkumva ko ari nk'ingengabitekerezo kuko bibaho abantu murabasaba iki murakoze
bamufashe harimo igihe aba afite icyo kibazo yego ariko ntihabashe kumumenya akabikora akavuga ati wenda impamvu ndiye gutya n'ibi n'ibi ndagira ngo wenda tubwire abanyarwanda bose yuko umuntu akwiriye kubungabunga ubuzima bwa mugenzi we igihe wenda ubona umuntu atameze neza ko kugira ngo wenda nawe ukomeze umubere indi mbarutso cyangwa se ukomeze umusubize hasi bikaba ngombwa wenda ko umwegereje ukamwiyumva ubundi se none uko mbona wahindutse rusanzwe umeze gutya ese ni igiki kitagenda neza ngira ngo rero aya ni amahirwe igihe niba hari n'umuntu waba ufite umuntu umwe cyangwa uwo bakorana cyangwa uwo baturanye akaba abona bitameze neza kumubwira ati ariko nyamara buriya muri wowe hari icyahindutse nubwo ushobora kuba utabibona ariko twumvishe ko hari inzego zibishinzwe haba ku kigo nderabuzima haba kuri ya mirongo itishyuzwa batubwiye ugeragezwe wabavugisha ubabwire uko wiyumva kuko turabona hari ikitameze neza muri wowe ngira ngo wenda ibyo ni uguhita mbibonera ko nsaba abantu bose kudaha umuntu ufite ibibazo byo mu mutwe akato kuko hari igihe twaba dukorana hano ukabona umuntu ntabwo ameze neza ahubwo ukamugendera kure ibyo rero nta kintu uba umufashije ahubwo uba uri ku musonga kurushaho byiza mwegere kera ku buzima bwo mu mutwe butaramenyekana cyane wagiraga imihindagurikire ye n'iya myitwarire baramukingiranaga cyangwa bakamuboha yego cyangwa bakamuboha ndetse mu gihugu cyacu wenda ntabwo bikiba bitewe n'ubukangurambaga bugenda buba ku mbuga nkoranyambaga ku mateleviziyo na radiyo hatandukanye ubu ndizera ko abantu batakiboha abantu bagize ibibazo by'imitekerereze bo nkunda kubatumira barababoha kuko dufite n'umuganga witwa Jenny bamwita Shangazi niyo ntuza amaze nk'iminsi niyo tuwamaze nk'iminsi yo abavuzi gakondo bazirika abantu bakabahamira ngaho hano unatumiye muri bo bamwe yarambwiye ati nanjye nabaye mu buzima bwo mu muhanda rwaye mu mutwe tari ku ngugu twakoze association kuko nzi ibyambayeho kinambaye n'ubusano mu mujyi wa Kigali tari kunza gukira ni ukuvuga rero ngo hari ubuzima bwo mu mutwe mushobora kuba banye n'umuntu mu gitondo nimugoroba ugasanga yahindutse ari umumama tumuvuze hanga wamumenye nawe uramuzi atuye hara ku gisozi yavuye icyangugu atazi yagiye n'umwe mu bacitse ku icumi noneho ava icyangugu aza muri cya gihe impara yaparikaga hano ruguru agence yitwa impara yabaye menace yabaye iki donko yarwaye ariko abantu babibona abataracitse ku icumi akavuga kiri kwigirisha iki n'ibiki rumva kuko situation barimo we ntibayize tuba tugize n'amahirwe yo kubatumira mu kaza ngaho kugira ngo kuko umurimo mwarimo banye neza ukabona yahindutse kuko hari icyahindutse yatekereje yagize gute uwo mama twaragana ambwira ko uburyo yateze imodokari araza ageze hano muri gare hano gare yari hano guru ahangaha zitiye abandi bavamo we ntiyavamo none warabazanye arabwira ati wowe se kutavamo sinzi aho ndi kujya none se wajugiye he sinzi aho ndi kujya sinzi naho ndi aba nk'umuntu umugira neza aramujyana mujyana Nyamirambo noneho kuko ashobora kuba arazi ibintu by'uburwayi bwo mutwe cyangwa byahamuka hari muri za bibiri gutyo amujyana mu rugo akajya ajyana abana ku ishuri aza kumurangira kuri Avega aza kumurangira iki bafite akazi hano hafi ahangaha ariho neza nyine urumva nta kibazo afite kugeza ubu ngubu ariko nyine nagerageze kumwicaza ndamuganiza se waje gute naje gutya nza gutya n'umuntu dukunda kugirana uruhinzo tukaganira ibintu kuko turaziranye ariko muri ukabona n'ubundi aracyafite akabazo ariko kuko abana n'abantu bamuganiriza bagera gute bamuba hafi ukabona nibura biragarutse kuko nge duhuye nkabona yahindutse nshobora kuvuga nti ariko mpamagare kuri iyi nimero harya nimero mwatubwiye kari kangahe 74 94 iyo ni nimero ushobora guhamagaraho 74 94 ariko ntuyihamagare upfa ku nkaye ndiyo kuri polisi iyo dutumira polisi angahe umuntu aratubwira ati buriya hari igihe baduhamagara atubwira ati ndagukunda kuri polisi ntabwo iyo nimero uraza kwihamagara gutyo ahubwo uraza kwihamagara utabariza umurwayi mushobora kuba muturanye cyangwa nawe ubwawe ushobora kuba witabariza Patrice nta kandi kantu ushobora gukubitaho kandi mu tuntu wateguye kuko umunyamakuru abaza gutyo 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 akazamukaza kugenda utageze no ku ntego yawe
nta kandi wateguye kaza gufasha abarwayi cyangwa abandi bantu bakurikiranye ikiganiro urakoze cyane reka mpere kumunganire kuko ari wabajije ndese umuntu akaragaje kimenyetso ndatabizi niyo mpamvu hariho ubukangurambaga ubukangurambaga no kugira ngo tumenyekanishe bya bimenyetso buri muntu wese amenye ngo uburwayi bwo mu mutwe bumeze gutya umuntu utameze neza yitwara gutya si yari aza agize amarangamutima ari hejuru uwo bari kumwe akwiye kwitwara gute icyo navuga kuri icyo ngicyo mu byukuri ubu nawe hari ibyo utazi twigeze muri Afrika bigeze tumaze iminsi mu biganiro mu nzego z'ubuyobozi twigisha ku kintu twita trauma informed leadership kuvuga ngo n'abayobozi bamenye ku kintu cya trauma twagiye duhuriramo n'abayobozi benshi ugasanga mu byukuri yakira umuntu harimo kwakira umuntu batakagombye kwakirwa niba wa muntu uja musangarira n'urugero asanze wenda sosiyali arimo ararira na wari sosiyali afite ibintu byinshi bya mugoye afite akazi kenshi afite imihigo afite abamuhamagara afite urutonde rw'abantu hariya rwica bicaye bashaka kumusanga akaba yavuga akaba ashobora kubwira umuntu ati rira nurangiza wewe kuri kurira urwaye uretse hinjura undi wewe numara kuriruzi urumva se ubwo amuhaye serivisi ariko si uko ayimwimye nawe nta makuru afite yego icyo gihe rero umugambi wari wo kugira ngo bamenye na bamenye amakuru kuko buri muntu wese nawe abafite iby'abana nawe bishobora kuba nawe ubwe byamuhungabanya ariko atabizi ba bantu babiri se bahuye bahungabanye ninde uri bufashe undi n'abarwayi babiri bahuye rero umugambi ni uwo kugira ngo abantu bamenye ngo umuntu ufite ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe agaragaza ibihe bimenyetso ese nibu yazama ashakuje ngende itwara gute niba nyinsi intera hamwe nihe mpamvu itumye nyitera hamwe kwatanzi ko ntabaye wabo ko nta kintu nakoze niki gitumye anyita intera hamwe nubwo butumwa dushaka gutambutsa kandi nkeka ko atari natwe twenyine kuko leta yahagurikiye iki kintu kuko ibona ko ari ikibazo kugira ngo abantu bamenye uko bafashanya hagati yabo bigendanye n'uko tugomba no kurinda akato abantu bagaragaje ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe umuntu akubahwa uko ari kose kuko indwara y'ubuzima bwo mu mutwe ni indwara ishobora gukira umuntu akaba yagaruka mu mirimo niba narataye akazi kubera ikibazo iki n'iki ntahabwa ubufasha nkashobora gukira nkagaruka muri ka kazi ntambitswe cya kintu cy'uko nabaye umurwayi wo mu mutwe ukoze hasi unyibutsibuye ejo bundi bari kwimura abantu gusenyera abantu hari umuntu umwe wacitse ku icumu baje kumusenyerera bareba ngo dore interamo ko bimwibukije bya bihe y'amateka harya abangaba bo wamugana bavuze ngo kwakira abantu aba wenda baza kwimura abantu nta bundi buryo babikoramo wenda nk'umuri Avega ko mufite aba bantu bashobora no kuba ahubwo kujya kure no kubibona ubwabyo bikamujyana kure nta buryo umwe wenda mugira ubuvugizi mukora nta bibyo bintu byakorwa wenda mu gitondo cyakare cyangwa nijoro abantu ntibabibone kuko nabyo ubwabyo twaganiriye n'abantu ngiye n'umunyamakuru ahubwo ati birabintu bijyana kure bigatuma nongera kujya kure cyane nkabona ibindi bintu byinshi cyane byinshi ese leta yo ntimuyigira inama nka biriya bintu ikora wenda nka biriya byo kuba yazi gasura abantu n'abantu ba hano muri Jabana hari abantu bitwa abahigi birirwa birukanka bashaka ahantu bari kubaka akajagari ariko leta itarabahaye akazi bigize basenyana n'umuntu wacitse ku icumu aho ngaho Jabana biba saga cyane biba ibintu bikabije cyane kuko wa muntu araho umukozi araho umukozi ese leta ho ntabwo mwa ntimufite ububasha bwo kwigira inama yego aho rigana kandi tubareba naho biri kutugeza ntago nubwo wenda uriya muntu yasubira mu bihe bye bya kera ni imbarutso wenda ishobora kuba ibayeho ariko bariya abantu barategujwe bakerekana haba harabuyeho n'igishushanyo mbonera ngira ngo bakababwira bati ntabwo ari ibintu biza ngo mwimuke mukore iki
nema vurero burya twaje aha kugira ngo umuntu niba yizi huko afite imbaraga nkeya niyo mpamvu agomba kutugana tukamubwira itware gutya kugira ngo wenda bitewe n'amateka yawe utazagiramo nihungabana ariko leta bari abantu bagiye kwimurwa turabibona ku mateleviziyo hehe babanza kubateguza ewe bakabategurira naho bari bwimukire kandi hakoze neza urwego rw'iterambere impinduka rero zose hari icyo zihindura ku muntu niyo mpamvu rero twaje hano bitewe n'ubuzima bwacu bwa buri munsi hari gishobora guhindura rero icyo kintu gishobora guhindura egera uwabyigiye egera uwo nakwita ngo ni umuprofesiyoneri cyangwa se inzobere mu bijyanye n'imitekerereze akugira inama dore rero mugiye kwimurwa ariko bitewe n'uko waje ubwira wiyumva itware gutya itware gutya ibyo rero birafasha bituma adasubira no muri bya bihe yaciyemo ngo tube turi mu gihe cy'amahoro atangira abibonemo wenda ko ari abaje kumusenyera cyangwa iki niyo mpamvu dukangurira abanyarwanda bose igihe ubona uri muri kondisiyo cyangwa mu bihe bikugoye nyaboneka gana ababizobereyemo bagufashe kugira ngo Patrice yavuze umurongo ushobora guhamagara hari n'igihe ushobora kuba udafite agatike udafite wenda uburyo utanazi n'aho hantu ushobora kwegera ikigo nderabuzima kikwegereye by'iki umutwe wanjye bitameze neza umujyanama akaba yagufasha umujyanama igihe wenda atari hafi yawe cyangwa wumva utajya kubimubwira hari nimero Patrice yavuze 74 94 safu nayo hari indi igira igihe wenda yasangiye Patrice iri kuvugirwaho cyangwa ashobora no kongera agahamagara 2060 aho ni ahantu ashobora kugirwa inama y'uko yakwitwara tukakumera Patrice muri ino minsi hari ihungabana ryinshi ku buryo butandukanye Kayonza umugabo yishe umugore hano hepfo murenge wa Kigali umugabo yafashe umugore gusa ni inkuru kwa turi mu gitondo ngaho iyo twinjira mu nkuru ngaho twinjira mu bintu biri gutembera ubona abantu benshi bafite ihungabana ihungabana riraterwa n'ibiyobyabwenge riraterwa n'ibihe twanyuzemo kuko natwe iyo turi abanyamakuru ngaho buri umunyamakuru muri Zaire muri Congo nuwo i Burundi nuwo ya Uganda ntago bakora inkuru zimwe kuko igihugu cyacu gifite amateka yihariye nshobora kuvuga ijambo rika tuneka Patrice nshobora Patrice ashobora kuvuga ijambo rika tuneka bivuga ngo nukwigengesera irihungabana ririho mwino minsi nkiwanyu muri Avega mubona rifitiye intera twebwe nk'abanyamakuru dukubiza itoroshye ya tubona ihubwo ihungabana rigenda rizamuka muri Avega rifitiye intera mwino minsi kuko nabo bari muri sosiyete nyarwanda kandi urabona ihungabana riragenda rizamuka n'imico mibi n'imito n'imigirire mibi iragenda bizamuka iwanyu bimeze bite nuko twatangiye tubivuga ihungabana n'ubundi uriterwa n'ibintu byinshi hari ibintu bishobora kuba byarakubayeho mu buzima ibyo bintu bikaba byarakuremereye ndetse utabifitiye igisobanuro cyangwa se utabasha kubyakira yego hari ibiterwa n'impamvu karimano byo twavuga nk'imyuzure reba mu bihugu wenda byo hanze twebwe ariko natwe birahari imyuzure ikazi igatwara abantu umuryango ugashira hari inkubi z'imiyaga ibyo ni imiterere kamere twari tuvuzeho muri iki gihe hari amakimbirane mu miryango cyane divorce zirahari nyinshi cyane ibyo ni ibintu byose bishobora gutuma umuntu agira ikibazo cy'ihungabana rero ibyo bintu byose muri uru Rwanda rwacu birahari biratwugarije ariyo mpamvu niyo mibare ishobora kuzamuka wari uvuze roti muri Avega mwebwe Avega nabo ni abanyarwanda nk'abandi yego barafite ibyo babayemo amateka ya jenoside akarishye yabashaririye cyane ariko tukanabashima ko bateye intambwe bagakomera bagatwaza
ubu bakaba bareza abana barabashyingira ubu ngubu bahagaze ndetse gitware bahangana n'ibyo hungabana ariko si ukuvuga ko nk'uko natangiye mbibabwira habaho imbarutso mu by'ukuri iki kintu ahantu waciye iki teko uhageze ubashije kongera kuhasubira urahibuka niyo mpamvu wenda ikibazo gishobora kuza runaka kigasubiza wa muntu inyuma ariko tugakomeza kubabungabunga muri bwa buryo tukabwira tuti niba wasubiye inyuma hamagara kuri ya nimero niba se wegeranye n'umuntu na centre de sante gana kuri centre de sante hari umujyanama muri bugufashe hari abantu bahuguwe muri komunote bagahabwa ubumenyi bw'ibanze kugira ngo bafashe abantu kubajyana ahandi kwa muganga niba umuntu yagize ibyo bibazo ashobora no kuba adashobora guhamagara ariko mugenzi we akamuhamagarira akamuhuza n'uwamufasha hano hari ubutumwa umuntu yanditse ati yarimo asaba ya nimero ngo rongere muyibasubiriremo kuko rwabimvishe neza ngo bayandike ya nimero mwayisubiramo muri Avega uhamagara kuri 74 94 Iyo yanditse ati muri Avega umuntu wagize ibibazo yajya hehe ibyo umaze gusubiza ariko mu kanya ari centre de sante ariko ziri hose mu Rwanda yego centre de sante zirahari mu Rwanda hose kandi ubu ngubu harimo umuntu ushinzwe ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe wihariye yego iyo abazaga ngo ari Rusizi ngo nimurangire hashobora kujya we Rusizi ngari Rusizi umubwira hashobora kujya gutanga ikibazo kini ko avuze ngo aradukurikiye leta yacu ya iki kibazo gikomeye kuko byabaye ngombwa ko abajyana ku isi cyangwa bashinzwe ubuzima bwo mu mutwe bagenda begerezwa ku bigo nderabuzima rero aho aherereye Rusizi yakwegera ikigo nderabuzima igihundwe kirahari reka twumve uyu gitiyena no muramutse kuri iki kiganiro ikibazo cyawe yego barapfukiranwe n'imiryango baracyari bafungirana abantu mu nzu baracyari bafungirana abantu mu nzu ni rurindo harya reka baragusubiza nabo ubwo n'amakuru muri kubona nayo arakoze cyane umugabo uri rurindo abantu bafungirana abantu mu nzu murabasaba iki muri Avega yego muri Avega ni bwa bukangurambaga bukomeza niba kuko nk'uyu muntu nk'uko ateye intambwe agahamagara turamushima cyane kuko ari kubona ikibazo agashaka n'uburyo cyakemuka rero ntago biraburangirira aha niba ntibeshye ndumva akurikizaho gutanga amakuru no mu nzego z'ibanze agatanga amakuru uwo muntu akamenyekana aha hakakurikiraho kureba icyo yafashwa yego kugira ngo birahuza n'insanganyamatsiko iriho ivuga ko ubuzima bwo mu mutwe ari uburenganzira bwa buri muntu turi mu gihugu cyiza nta muntu ugomba kuvuzwa uburenganzira bwe ubwo ari bwo bwose ubu bantu rero bagikingirana abandi turabakangurira nabo bashobora kuba bakingirana batabizi batazi ko wenda umuntu yarwaye rero rwose nibabakingurire babafashe kugera kwa muganga kandi bazavurwa bakire uyu aragira ati bonjour iki kiganiro ni cyiza uretse ko nasanze cyatangiye nabazaga ese ni gute mufasha abana bato bagaragaje ibimenyetso by'ihungabana mfite umwana ubafite imyaka 7 nabonye ko afite icyo kibazo afite nk'imyaka 5 njyewe mfite ubumenyi buke ariko numva gushaka gufasha umwana bigoye pe ngerageza kugenda muganiriza cyane ko nzi ikibimutera ariko mbona akeneye ubundi bufasha uyu muntu muramugiriye inama murakoze
aravuze ati kuvura umwana afite iki kibazo biragoye ariko hari ibigo hari ubufasha bwihariye se cyangwa hari uburyo bwihariye bwo gufasha bene abo bana niyo mpamvu n'ubundi dukomeza ari indera hari abaganga bihariye bo gukurikirana abo bana muri iyo myaka ubwo bumenyi wenda ntibufitwe n'abantu bose ariko buri gihe nk'uko twatangiye tubivuga iyo yegereye muganga wegereye aho hafi ahita amuhuza n'undi ubishoboye aramutse atabishoboye amuhuza n'undi ubishoboye kuko hari uburyo bwihariye bwo gufasha abana nta kuko nzafasha umuntu mukuru ariko nzafasha umwana hari uburyo buri bubagenewe bugenewe abo bana kandi butabahutaza bubakuraho amakuru ku buryo ushobora kubafasha ariko ku muntu nyine ubizi neza kuko nanone ushobora kwinjira kufasha uwo mwana utabizi neza ushobora kujya gufasha uwo mwana utabizi neza utazi ngo habanze ikindi ahera ku kindi akurikizaho iki ahubwo wa mwana ukamusubiza inyuma yego hari ikindi wongeraho kuko wowe wenda yabashije no kubibona kandi noneho urumva akeneye n'ubufasha arasaba n'inkunga se nabigenza gute ndumva umubyeyi ni uwo gushima nanashishikariza n'abandi babyeyi kujya bareba imyitwarire y'abana babo yabona hari ikidasanzwe ntabe wa mwana w'igicibwa mu muryango kuko rimwe na rimwe iyo umubyeyi atabashe kumenya kukamba ni hahantu usanga umwana akura bikaba ibibazo bikomeye kuko aba ataramiye bashije kubibona hakiri kare ukasagane nacyo kibazo dufite cyane muri ino minsi abana usanga barishuye mu biyobyabwenge ariko ugasanga umwana yakuranye ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe ariko ntibabimenye umwana rero akagerageza kwishakira ibisubizo akavuga ati ndumva ntameze neza wagenda nkajya kunywa wenda ndibagirwa uko merewe uko mudu mfite cyangwa kuko niyumva biri gushira ngira ngo ni nayo mpamvu hari icyegeranyo kigaragaza ko abana bari munsi y'imyaka 25 ubu bari kwishora mu biyobyabwenge urabizi rero ejo h'igihugu cyacu mu rubyiruko niba umwana uri hasi imyaka 25 bitatu bya kane bose bari mu biyobyabwenge ni ukuvuga yuko dukwiriye kureba hakiri kare abana bakiri batoya nabo wenda babashije kwinjira muri icyo gikorwa kitari cyiza cyo kwishora mu biyobyabwenge bagakurikirana aho bari hose bakegerezwa ibigo byabugenewe Patrick turi kujya ku musozo w'ikiganiro ko dusigaje iminota igera muri itandatu habaye hari icyo wongeraho wacyongeraho hari icyo tubatakubajije kandi wari wateguwe na byo wakivugaho kugira ngo tuze gusangira ijambo dusoza kandi dusoza ntabwo bapfukiranye ijambo yego murakoze cyane kubera ko ejo hazaza tubikesha urubyiruko nagira ngo muri iki kiganiro ngaruke cyane ku muryango nkushishikariza kwita ku mugahe dufite gatoya bitewe n'uko ubona abantu tubayeho dukwiye gufata umwanya nk'ababyeyi tukamenya imyitwarire y'abana igihe umwana ari mu rugo umubyeyi akamenya ati kuki uyu munsi atabyutse kuki uyu munsi atariye ese kuki ari kuvuga nabi kuki nsigaye mbona yigunga ubona ababyeyi benshi no kubera bwa bumenyi buke dufite nazanye umugati umwana yari ye yagiye ku ishuri ukumva ko ibyo bintu bihagije ariko mu by'ukuri utakurikiranye umwana abana twibaharira ishuri twibaharira se umukozi mu rugo kuko uwo mwana nagira ikibazo nta utakimenye nk'umubyeyi azishakira izindi nzira akemuramo ikibazo nkavuga rero ntarirarenga uko umuntu agiye yamenya ikintu gishya niko agenda akigaho kugira ngo agikosore ariko nanone nongera gushishika kubwira urubyiruko
mu byukuri niba wagize ikibazo ntago ibiyobyabwenge ari byo bikemura cya kibazo wagize ahubwo ushaka umuzi w'ikibazo ushaka uburyo wafashwa kuko n'ubundi umuntu ajya mu biyobyabwenge avuga ngo arakemura ikibazo ariko bimushizemo n'ubundi agarukana cya kibazo uko cyakabaye ahubwo kigakura nsoza rero Sinzi niba washoje hakiri kare muri bungarukeho cyari kare turafite iminota yacini wenda na mugenzi wanjye ari bugira icyo mvuga avuga ariko turwanya akato akato rwose twumve ko umurwayi mu mutwe ari umurwayi abandi twumve ko niba yagize ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe ntabwo ari ryo herezo azakira ariko usanga hari ahantu hamwe turi muri kwigisha abayobozi umuyobozi umwatubwiye ati ugasanga nk'umuturage abajije ikibazo noneho bagenzi bukavuga uwo ngo yarasaze n'umwiteho urumva rimwe na rimwe nawe akaba ashobora kuvuga ati koko uyu muntu abantu bavuga hano ashobora kuba koko yaranasaze cyangwa ari umurwayi wo mu mutwe akato rero ni ukuvuga ngo twakire abantu bose niba umuntu agize ikibazo gerageza kumenya ikimuteye imyitwarire ye kugira ngo uba umuha akanya umutega amatwi fata akanya ko kumutega amatwi no kumwumva wumve koko niba na bya bindi ya etikete bamushyira koko ariyo nani watereje umuntu aza hano ukabona nyine yataye umutwe none uru rubyiruko dufite aha ngaha ukabona ubujya ari kumwakira kije kabazo cyiki urumva ni nabo bakenewe amahugurwa yego numva ngo iyo societe dufite harimo bagitifu tugari harimo bagitifu imirenge harimo bameya harimo bande bo niyo umukuru w'igihugu yagiye ahantu ubona ibindi byubuze tungu yarasaze yego yego yarasaze muri public ingana guhya tuwo yarasaze nabwo bwabyo nabwo bishobora kumutera ibindi bibazo bindi wenda ashobora kuba atazi wa mugani karwaye mu mutwe ariko si uburyo wagombye gukema mu iki kibazo nge nkeka ko ari byo numvishyemo yego dusoza nawe ndagira ngo ngewe nkangurire abanyarwanda bose muri rusange kugana ibigo bitanga ubuzima bwo mu mutwe bitanga ubuvuzi bw'ubuzima bwo mu mutwe hari igihe umuntu ashobora no kwiyumva kubera bya bindi bya kera yanyuzemo akavuga ati noneho ninjya yo mfite ubwoba yuko bahita bavuga ngo gutya na gutya gutya cyangwa se ukaba nawe ubwawe wiyumva ariko ukavuga uti ninjya kwivuza baraza kubona yuko nasaze icyo rero nicyo twaje hano kugira ngo dukangurire abanyarwanda bose muri rusange yuko ubuzima bwo mu mutwe ni indwara nk'izindi zose kandi ni uburenganzira bw'umuntu kugira ngo abone ubuvuzi rero ntihagire ugira ipfunwe ngo barambona gute ngo nibambona ku murongo hariya ntabwo ari ikintu rero bihinduke umuntu wese nk'uko arwaye akajya kwivuza yumva mu mutwe bitameze neza afite umuhangayiko afite iki agana ikigo nderabuzima kimwegereye reka rero mbashimiye ndabona iminota baduhaye igeze nizere ko muzagaruka n'ubundi ko kwigisha no guhozaho murakoze cyane reka dushimire yivuga ku rubanga rw'ibyuma dushimiye n'abakurikirana ikiganiro ariko twasuzu usubiramo ya nimero kuko iyo nimero baraza kuyikenera cyane ni kangahe nimero wahamagara aho ukabona ubufasha mirongo irindwi na kane irindwi na kane karindwi kane icyenda kane karindwi kane karindwi kane icyenda kane yego karindwi kane icyenda kane ubwo rero nimushaka guhamagara urwaye urahamagara karindwi kane icyenda kane karindwi kane icyenda kane ubwo mwayifashe mwayanditse ubwo nayoberwa nzayibaza Patrice yaba aranze amuhamagara mbwira ati nta nimero ni karindwi kane ariko icyenda kane ndaza gufata icyenda kane karindwi kane icyenda kane ndaza kubifata reka rero dushimire abarakurikiranye ibiganiro bya BTN TV tubabwira ngo BTN TV byo ibiganiro byabo bigiye gukomeza kuko ni ugusimbana tuba mu bwiza tujya mu bundi reka nshimire abatumirwa mbabwira ngo muze kugira amahoro kandi mukomeze mwigishe abanyarwanda reka rero nshimire yiva ari kwanga ibyuma nshimire nawe warakurikiranye BTN TV tubabwira ngo cyawu cyawu nakagaruka